inshuti bakunzi ba televiziyo Authentic, uyu ni wa munsi mwiza, uyu ni wa munsi w'igitaramo. Bibiliya iravuga ngo uyu ni umunsi Imana yaturemeye kugira ngo tuwishimiremo. Imana rero yaturemeye igitaramo kugira ngo aho waba uri mu rugo watangiye weekend yawe ubashe kunezeranwa natwe, tugutaramire, tubane nawe, dusabane nawe. Reka rero nkurarike wewe uri mu rugo kugira ngo uze kubana natwe, niba hari abana batari muri salo, ababyeyi badahari, ukore kuri mugenzi umubwire ngo amasaha yageze na amasaha y'igitaramo. Ngwino rero ubane natwe dutaramane ku mugoroba w'umunsi wa none. Aho muri hatandukanye tubifurije amahoro ya Kristo abari hano mu Rwanda, abari hanze y'u Rwanda, tubifurije cyane amahoro abantu inshuti zacu zo mu gihugu cy'abaturanyi cyacu cy'u Burundi bakomeje kutugirira neza, bakomeje kutwereka ko bari kumwe natwe, Imana ikomeze kubagirira neza. Nk'uko bisanzwe rero ntabwo dushobora gutangira umurimo uwo ari wo wose w'Imana nk'abazi ko babyishoboza bonyine, ahubwo tuzi ko Imana ari idushoboza muri byose. Niyo mpamvu rero tugiye guhamagara Imana kugira ngo ibashe kuza ibane natwe, idukingurire amarembo, isabane natwe. Hanyuma nawe uri mu rugo, uyu ni umwanya mwiza wo guhamagara Imana kugira ngo ibashe kugenderera ahari ushobora kuba ufite icyifuzo mu mutima wawe, ahari ushobora kuba ushaka kunezererwa Imana. Uyu ni umwanya mwiza kugira ngo ubashe kunezererwa Imana hamwe natwe dutaramana hano kuri Authentic. Ndakwibutsa neza yuko uyu munsi ari umunsi Imana yaturemeye, kandi ni umunsi Imana yagiye iduhitiramo kugira ngo tujye tubana n'abantu batandukanye, abahanzi batandukanye, abaririmbyi batandukanye, amagrupu atandukanye, kugira ngo tubashe kunezererwa Imana yacu. Reka rero unyemere tubanje gusenga, duhamagara Imana, dufatikanye nawe, hanyuma tuze twakire abatumirwa bacu umunsi wa none, tubwire ibihe byiza byo gusabana n'Imana. Reka dusenge Imana. Mani ihambaye, mani ikomeye, byiringiro byacu n'amahoro yacu, turagushimiye kongeye kandi kuduha uyu munsi mwiza kugira ngo tunezererwemo. Emera wa Mana we usabane n'imitima yacu, buri muntu abari mu rugo muri za salo zabo, abari imbere ya za mudasobwa zabo, ubashe gusabana n'ubugingo bwacu mu izina rya Yesu Kristo. Hari benshi mwami bashaka kunezererwa, hari benshi bashaka kubona ibyishimo bitanzwe nawe, nta handi byava usibye muri wowe wenyine. Nima mwami tuguhamagaye ko tuzi ko ari wowe Alpha na Omega, itangiriro n'iherezo muri byose, kugira ngo uze kubana natwe. Emerera wa Mana we buri mugingo w'umuntu ubashe gusabana nawe, buri muntu muri standard ashobora kukumvamo, buri muntu mu rurimi ushobora gusabaniramo nawe, buri muntu mu rwego ashobora kukumvamo, ubashe kumugenderera kandi abashe gusabana nawe. Ubwo dutangiye turi kumwe nawe, turizera neza yuko uza gusozana natwe mu izina rya Yesu, umwami n'umukiza w'ubugingo bwacu. Amen. Nguhaye kandi ikaze kwibutsa ko iki ari gitaramo show kuri Authentic TV, naho njyewe ni Eric Nyirazo. Ntabwo nigenyine rero muri studio, mfite abatumirwa beza, abatumirwa mukunda cyane. Bamwe bashobora kuba babazi kuko mwagiye mubona amaposta yacu hirya no hino, amaposters yacu tugenda dukoresha ku nzira zitandukanye z'ikoranabuhanga tugenda dukoresha. Niba turi kumwe nabo umunsi wa none muri studio za Authentic, munyemere rero mbakire, hanyuma dutangire tunezererwe Imana, twishimire Imana. Mwiriwe neza. Mwiriwe neza. Ni amahoro. Ni amahoro. Abantu bari bafite amatsiko menshi yo kubona hano kuri Authentic, twishimiye ko mwabashe kuza kubana natwe. Murakoze cyane. Imitima y'Abanyarwanda benshi cyane ifite amatsiko yo kumenya aba bantu turi kumwe nabo ni bande, hari hashobora kuba hari umuntu ubarebeye ari irya mbere adasanzwe abazi, mwabanza mukatwibwira hanyuma tukabona gukomeza na gahunda zacu. Murakoze cyane. Nihereho. Amazina ni Nitezeho Aime Frank, ndi umukristo ndakijijwe, nkorera umurimo w'Imana mu itorero rya Four Square Gospel Church Kimironko, niho tubarizwa, turi abaramyi, turi abaririmbyi. Ikirenze kuri ibyo, turi kujya mu ijuru. Ayo niyo makuru. Turi kujya mu ijuru. Murakoze cyane. Murakoze cyane. Yes. Amazina nitwa Mutebutse Alexi. Dukorera umurimo w'Imana mu rusengero rwa Four Square. Ndumuramye. Murakoze. Yes. Uwo twari twabatumiriye ni Aime Frank, ariko yanze kuza wenyine, yatuzane n'abandi baramyi bagenzi be kugira ngo baze gufasha imitima y'Abanyarwanda n'abantu bose bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda batandukanye kugira ngo babashe kuza tunezererwe Imana. Mbere yuko rero batugezaho indirimbo baduteguriye ku munsi wa none, ndagira ngo mbibutse wewe ufunguye televiziyo aya masaha ko iki ari igitaramo kuri Authentic TV. Ushobora kandi kudusanga ku murongo wa Canal Plus ari wa 384 cyangwa se kuri Star Times ariyo 1111, ndetse no kuri YouTube yacu turahari ariyo kuri Authentic TV.
reka rero batugeze ibihangano by'umwuka hanyuma dukomeze tuganira. Ya murakoze cyane, turabashimiye. Hari undi mugenzi wacu wasigaye pianiste. Abantu benshi baramuzi, yitwa Nzungu, n'umucuranzi ku itorero hariya dusengera. By'umwihariko ni umupapa ubu yarashatse, Imana yamugiriye neza. Aba bene data ndabashimiye twazanye. Twese turabaririmbyi, twese dusengera muri Foursquare. Niho dukorera umurimo w'Imana. Tugwaye icyubahiro Mana. Ndiyo. Tugushize hejuru. Jehova ji. Uhimbazwe, ushirwe hejuru. Shaddai. Shama. Mitima yacu yagukuramya ndetse no kuguhimbaza. Mitima yacu yagukwiye kuvuga ineza yawe mu buryo bw'indirimbo. Tugiye gukuramisha amajwi yacu, tugiye gukuramisha imitima yacu. Isabane nawe muri uyu mugoroba. Urakuraretse nk'Imana kugira ngo tugire imitima y'ubwoko bwawe iri ahantu henshi hatandukanye. Ushake bwawe Yesu. Twebwe tutazi situasiyo z'ubuzima zitandukanye. Bwaba ubuzima bufatika, bwaba ubuzima bwo mu mwuka. Zose bikwiriye guhembuka uyu mugoroba. Biciye muri izi ndirimbo. Habari twe mwami, ahubwo izina ryawe rishirwe hejuru. Buri wese ahari Mana. Habari twe Mana, ahubwo izina ryawe rishirwe hejuru. Buri wese yumve Mana igira neza. Uvugire mu mitima Yesu Kristo. Mitima y'abantu baratandukanye Mana. Urakoze Kristo. Izina ryawe rihimbazwe muri byose. Ndaguhimbari Zamucunguzi, imba bazi wangiriye, ukanyoza ibya hanakoze mu maraso wapfuye. Ndaguhimbari Zamucunguzi, imbabazi wangiriye, ukanyoza ibya hanakoze mu maraso wavuye. Ndabiyegereje wa Mana ibahe umugisha. Abantu baratumenyereye cyane mu bitaramo byo dukunze gukora cyane nk'uku nguku. Nanjye babiyegereje, ariko nanjye ndabiyegereje muri umwanya wo kuramya Imana no guhimbaza Imana. Nibwo buzima mbamo kenshi gashoboka. Nagiye mbona imirimo n'ibitangaza bikoreka binyuze mu ndirimbo. Biravana n'uko wabyizeye, biravana n'uko uri bubitahure muri wowe. Amen. Turaririmba indirimbo zitandukanye. Imana ishimwe ko mwabyise igitaramo. Ni igitaramo turatarama, dukubite hirya no hino, ariko tugere ku mutima wa buri muntu abashe guhembuka. Katubanze twegereza abantu batarakira Yesu nk'umwami n'umukiza badukurikiye. Haleluya. Wogejwe na Yesu, watunganijwe n'amaraso, hari ubwo yakuhagije amaraso, mbese imyambaro yawe irera. Wogejwe, wogejwe na Yesu, watunganijwe n'amaraso, hari ubwo yakuhagije amaraso, mbese imyambaro yawe irera. Bazatinya guhinduka
imbere bazahidukuka gusa mu kwiyambura iyo myambaro iri yesakwa bikiye n'ubukwe wogejwe wogejwe na Yesu watunga nijwe n'amaraso hari ubwoya kuhagije amaraso mbesinya baro ya wirera aleluya Yesu niwe nzira n'ukuri n'ubugingo aho uzaja kwa data atarujaje katika nogejwe na Yesu watunganyijwe n'amaraso hari ubwoya kuhagije amaraso mbesinya baro ya wirera Imana wa mugisha Imana wagirire neza Imana wagirire neza cyane hari n'indirimbo yo mu gitabo ubu nyine turi mu gukenera kuzivanga cyane kuko hari igihe usanga abasaza n'abakecuru izi ndirimbo zacu zizasohoka vuba ntibazifata vuba vuba ariko indirimbo zo mu gitabo tuzihuriyeho twese twegerane mu bitekerezo duhuze umutima nubwo turi ahantu hatandukanye ariko mu buryo bw'umwuka tube hamwe kugira ngo hagire ikintu gikoreka manuka vuba Imana y'ukuri komeza kunyobora urancishe mu nzira yo gukora ibyo ushaka namikuba ho nagufite bine yuko bana maganya ndetse byaba shaku geza no mu rupfu kuba udafite Yesu n'umugayo ni ikintu kitari cyiza cyane n'ukunyagwa zigahera Imana wa mugisha Yesu usenganire isengesho twese n'uyu mugoroba kugira ngo igitambo tugiye gutamba kibere Imana umubavuhumura neza kandi kuri ibintu bikomeye ku buzima bwacu Senga kwa
Umugishimana itanga nta mwabaro yongeraho Mani hibazwe kongera dusenge n'irisengesho ubwira Imana ngo umugisha wawe uyu mugoroba umugisha utanga nta mwabaro yongeraho Mani hibazwe Manuru Uhungi Rogachu Kanduri Nibara Kansachu Nugifa Tirosisi Zakurbaho Niwawe Siri Gira Muru sakuno Guhorera Kwa mazi Kutigita kwi Siya tu Dutu yemo Ama hemai Sumaja Sazamera Ubuturogi teka ukushikamije ukushikamije umutima azalama horomasa ibiregebye ibisanye
ijambo ari muri Yesaya ugushikamije umutima uzamurinda abamahoro masa muri Yesaya niba nibeshye ibirenge bye ntibizanyeganyezwa kuko utajya uhinduka uhoraho ni wowe Mana niwe duhanze amaso Imana dukomeze Yes nawe dufatikanye ahantu uri mu rugo aho uri yatandukanye dufatikanye tuvuge ngo uhoraho ni wowe Mana watubereye ibyiringiro watubereye ibyiringiro Watubereye ibyiringiro
uhoraho uhoraho ni wowe mana ni wowe byose biyaza amaso uhoraho uhoraho ni wowe mana ni wowe byose byose biyaza amaso watubereye idiridiro watubereye idiridiro watubereye idiridiro urubuhungiro bw'imitima yacu ni wowe nkingi twegamiye umutumirwa ni Frank Nitezeho. Ushobora kandi kudusanga ku mirongo itandukanye kuri Facebook ni Authentic TV Rwanda naho kuri YouTube ni Authentic TV. Tukiri kumwe rero n'abatumirwa bacu uyu munsi ni umunsi udasanzwe ko twagize umugisha wo kwakira urubyiruko rukunda Imana rukorera Imana. Hanyuma nagira ngo menye ise ni ryari Frank wamenye ko muri wowe harimo iki kintu kidasanzwe cyo kuramya Imana no guhimbaza. Murakoze, nagize umugisha wo gukurira mu itorero kuva mu bwana bwanjye. Amen. Ariko turirimba muri korali z'abana batoya, ariko nari ntarabasha gusobanukirwa neza ibyo ndimo kuko nari umwana mutoya cyane. Ni nka rya jambo Pawulo yavuze ngo nkiri umwana navugaga nk'abana nkagenda nk'abana ngatekereza nk'abana ariko maze gukura nkora iby'ubutware. So nabibayemo kuva nyiri umwana mutoya igihe natangiye kubona ko bishobora kuba ari ibintu bifite nk'imbaraga bifashe bishobora kuba ari ibintu bidasanzwe 2014 gutyo ko natangiye kujya ndirimba muri korali z'abantu bakuru ngatangira kugira ibitekerezo byo kuba nakwandika indirimbo nkaririmba mu rusengero nkabona abantu barafashijwe nibwo natangiye kubona ko hari ikintu Imana yashizemo. Yego. Usibye kuba warakuriye mu nzu y'abantu bazi Imana bakagufasha bakagushyira no mu rusengero, nta kintu cy'umwihariko hari nk'abantu batubwira ngo bumvishije ijwi ry'Imana bibabwira ngo igihe kirageze ngo ikigiye mu nkorere, nta kantu wenda k'umwihariko kaba karabaye cyangwa wumvishe impamvu z'Imana bitewe n'uburyo warezwemo? Ya impamvu z'Imana numvishe n'urukundo nabikundaga kuririmba kuva nyiri umwana muto cyane, numvaga ubuzima bwanjye bwose ari indirimbo, numvaga ari indirimbo kuva mu bwana kuzamuka, nuko ngenda nzamuka nkabona ndimo kurushaho kuzamuka neza. Ibyo byari bimenyetso bimwe na bimwe, ikindi na ijwi ry'Imana nari mfite amasezerano uko nzaririmba, amasezerano narayagize kuva nkiri umwana muto kugeza n'ubu ngubu. Hanyuma uyu munsi mu Rwanda Frank ni izina rizwi, ni izina abantu benshi bazi kuko harimo imitima myinshi yagiye ikorwaho binyuze mu bihangano Imana igenda ibanyuzamo. Hanyuma ibihangano muririmba hari ubwo muririmba indirimbo tukumva dufite nk'ana twigeze tuzumva mu bindi bitabo, hakaba n'izindi tumva tukumva ni bishya. Ibi bintu bivahe? Ni ibyo mwandika, ni ibintu murota, ni ibintu sinzi mwatubwira? Nkunda gusetsa abantu nkabwiye ati twe turabaririmbyi b'indirimbo zose zivuga Imana.
Okay, iyo ngize imana imana ikanganiriza ikama message ku giti cyanje nandika indirimbo nkayisohora. Ariko cyane cyane ahantu abantu benshi batuzi ni mu bitaramo bitandukanye. Turirimba indirimbo z'abandi zitandukanye nyinshi zo mu gitabo abandi bakumva turaririmba za kera ibintu byinshi bitandukanye. So ndi umunyagitaramo ndi umuramyi sinavuga ngo ndi umuhanzi ushingiye kubinda njyewe nkunda amateraniro mu buzima bwanjye abo tubana barabizi nkunda amateraniro naba ndi mu rusengero naba ndi ni kenshi bajya banantumira nkaririmba n'indirimbo zitari izanjye nyinshi izanjye sinkunda kuziririmba cyane nkunda kuririmbiza abandi kuko intego mfite no kugira ngo ngarure benshi kuri Kristo no kugira bamugezeho mbashe kubaremamo ibyiringiro. Yego. Ubuzwi ni ikomeye cyane intego ni ugira ngo ugarure abantu kuri Kristo n'abamugezeho baremamo ibyiringiro. Kuri icyo kintu hari ni nawo muhamagaro twahawe twese nk'itorero rya Kristo. Ukiri aho ngaho ndifuza kumenya ko ukiri muto. Abantu bagukurikiye barimo kukureba ni umujene njye uri hano muri site za Authentique ni umujene rwose ugeranye n'abantu benshi tugenda duhura nabo ko abantu batinda bakaba baririmba ariko bagatinda kumenya ko umuhamagaro mukuru ari uguhuza abantu n'Imana. Wowe ni iki kintu cyatumye ibyo bintu bikuzamo vuba umenya purpose mbere y'ibintu byose? Ikintu cya mbere cyabimishuriye ni ukuba mu itorero yanahereye kuba mu rusengero. Hari igihe umuntu Imana imugirira neza akaba ari umuhanzi cyangwa akaba ari umuririmbyi ariko ugasanga wenda niba ari umustari cyangwa ari umuntu uzwi cyane kuba mu materaniro biramugora. Icyo gihe rimwe na rimwe birakugora guhishurirwa cyane yego kuko usanga no mu materaniro niho duhurira n'abantu benshi abatarakizwa abataramenya Imana abenshi duhurira mu materaniro. Nkuvuga ngo niba nanditse indirimbo nkayishyira kuri YouTube ntagirebwa n'abantu bose ndebwa n'abantu bakiya nabwo babashe bafite iterambere nyine babisobanukiwe. Ariko iyo uri mu materaniro iyo uba mu materaniro nibwo ubasha kubona ibintu nk'ibyo. Urumva ngiye kugira ngo mbisobanukirwe nabaga mu materaniro batwigisha abakozi b'Imana mba ku birenge by'abashumba bakatwigisha bimeze gutya. Mbega ikintu cyabisobanuriye kurusha ibindi ni ukuba mu materaniro. Nkabona pasiteri arigisha amaze kwigisha aravuze ngo abantu batarakiresa umwami n'umukiza bakaba no bavuge se ko pasiteri wabwiriza agahamagarira abantu kwa Kristo nk'umwami n'umukiza kandi ko ubutumwa nanjye ndi kuvuga ari bumwe n'ubwo arimo kuvuga reka nanjye nzabishyire mu ndirimbo ndebe ko harabo nagarura kuri Kristo. Kandi byarabaye cyane kenshi gashoboka bagaruka kubera indirimbo abayisilamu harabi inshuti zanjye bagiye bakizwa harabajya batanga ubuhamya iwacu muri Foswe abantu barabizi bagenda bahinduka kubera indirimbo yani nk'uko byagenze. Imana ishimwe cyane ko ubutumwa burimo gukora ku mitima y'abantu mugafatikanya na Kristo gukora umurimo wayo. Mu ijambo waruvuze harimo ijambo waruvuzemo ijambo ubustar kuko iri muto ni gute ubasha kumanajinga iri jambo kwitwa umustar kiri muto? Njye ntabwo ndi umustar. Ntabwo uri umustar. Okay, sinavuga ngo ndi umusari ndi mu gihe cy'Imana yangeneye kuba ndimo kandi nkwiriye gukoresha neza. Imana ntiyaduhamagaye ngo duhunge abantu, Imana araduhamagaye ngo dusange abantu, niko yabwiye intumwa. So rero numva Imana ningirira neza ikamiyo mpano ngahunga abantu nkajya kureba abantu biragoye ko abo bantu basaza babasha kwakira icyo kimana. Urumva nitwe dukeneye kubasanga tukababwira Kristo bakaza ariko mugihe badushaka bakatubura twitwaje ngo turabasare sinzi wenda uko abandi babyumva ariko njye numva ko ngomba kuba mu materaniro kuva ku wa mbere kugeza ku cumweru kugira ngo nkoreshe igihe cyanje neza nta mwanya mfite wo gutakaza wo kuvuga ngo ndajyanga njye sinjya mu materaniro kubera ko ndi buririmbe. Ikindi cya kabiri sinjya mu materaniro kubera ko bantumiye jya mu materaniro kubera ko nzi ko ngomba guterana nabona namwe yo kuririmba nkayibyaza umusaruro. So management yabyo ni ukugira umutima wo guca bugufi, icyo cya mbere guca bugufi. Ikindi cya kabiri icyo mfite ntago ari njye wakihaye, ni Imana yakimaye nagihaye ku buntu kandi ntago impano mfite ari iyanjye ni iy'abandi. Imana yampaye si iyanjye ni iy'abandi, niyo mpamvu ngomba kuyishyira abandi. Ni uguca bugufi ukumva ijwi ry'Imana asigaye twegera abantu tukabazana kuri Yesu.
kiraho imana iguha amahoro n'imigisha murakoze cyane kuko byivuze mwasobanuka ikintu imana yabashizemo no kumva ko mugomba kugisangiza abandi kuruta ko kumva ko cyaba ikintu cyo kugundira amen kristo yaravuze bibiri iravuga mu gitabo cya filipi ngo tugire umutima wari muri kristo yesu yego yabanje kugira icyubahiro cyinshi cyane nubwo nubatakiretse ariko agira ikindi gyaragita kugira ngo are age kuri wa wundi muto uri hasi y'abantu bose hanyuma tukiri kuri aho kantu hari abanyabwenge bajya bavuga ngo iyo uhaye umuntu kumenyekana ukamuha amafaranga icyubahiro ngo nibwo umumenye ndagira ngo ubaze se ibi bintu mvuze haruguru waba warabigezeho icyubahiro amafaranga kumenyekana ya sinavuga ngo ni cyane kuko hari n'andi nifuza kugera naragira ariko mu byo nagezemo ibyo byose uvuze nahuye nabyo nahuye nabyo ariko iyo umaze kugira wa mutima wari muri Kristo Yesu umenye kubana nabyo ubundi ushaka kuzamuka uca bugufi uca bugufi amafaranga Bishop wacu Fidel Masengo n'ujye ukunda kutubwira ngo amafaranga ngo agira amababa ngo harayo uyu munsi si yararejo ushobora kuyabona none ukazamuka cyane ejo ukayabura so nge nkunda kubwira abantu guca bugufi cyane aho waba uri hose ukiga guca bugufi hanyuma mu byo kandi barutubwiye hari icyo baruvuze ngo wumva ngo waba mu materano ngo ku wa mbere uwa kabiri uwa gatatu se ndimo ndibaze usibye kuba waramye imana ukaririmba ukabona ino materano nta yindi mirimo mwakora ya birashoboka ariko kuri njyewe igihe cyabyo ntabwo kiragera ubu nyine ndacyari mu muhamagaro uracyamfite imbaraga cyane niwo umfata umwanya munini ariko n'ibindi imana ishoboje kubikora ndabikora ari ku ruhare runini usanga mba ndi mu materaniro kuko nayo ambishijeho neza akubeshejeho neza kumukuramo imana ntacyo nayaburanye uyu ni Frank turi kumwe nawe ntacyo yaburanye imana nawe dukurikiye umugoroba w'umunsi wa none ntacyo ushobora kuburana imana mu gihe cyose utindanye n'imana mu materaniro icyakoze kandi niba ufite n'indi mirimo ukora kuko twahamagawe bitandukanye hari abahamagariwe mu nzu y'imana hari abahamagawe mu yindi mirimo itandukanye nawe ujye uyikora ariko umenye ko nta kintu na kimwe ushobora kuburana imana wowe ufunguye televiziyo yawe aya masaha iyi ni Authentic TV naho gahunda ni igitaramo turi kumwe nanjye Héritier nyirazo umutumirwa ni Frank Nitezeho bagiye kuturirimbira izindi ndirimbo ariko ndagira ngo mbanze kandi nkwibutse yuko ushobora kandi kudukurikira kuri Authentic TV aho ni kuri YouTube naho kuri Facebook ni Authentic TV Rwanda abakoresha indi mirongo yose ya za televiziyo kuri Star Times ni ku murongo wa rimwe cyangwa se 111 naho kuri Canal Plus ni 384 cyangwa 384 reka bakomeze batugezeho ibihangano by'umwuka bibarimo hanyuma dukomeze kuganira yes Tumbira Yesu niwe gisubizo kibazo wibaza ubuzima bwawe Tumbira Yesu niwe gisubizo kibibazo wibaza ubuzima bwawe nibihisi turimo yarumvise ijambo ry'Imana maze ikabaho n'amagufwa yari yumye nayo akumva iryo jambo akabona ubuzima iryo jambo niryo ryazuye umwana wa Yayiro aba muzima iryo jambo iryo ryazuye umwana wa Yayiro aba muzima ibibazo ufite none nibwo buhamya bwawe bw'ejo amarira urira none nibwo buhamya bwawe bw'ejo ubukene ufite none nibwo buhamya bwawe bw'ejo intambara urwana none nibwo buhamya bwawe bw'ejo
tumia Yesu niwe gisubizo cy'ibibazo wibaza ku buzima bwawe tumbira Yesu niwe gisubizo cy'ibibazo wibaza ku buzima bwawe tumbira Yesu niwe gisubizo cy'ibibazo wibaza ku buzima bwawe tumbira Yesu niwe gisubizo cy'ibibazo wibaza ku buzima bwawe haleluya tangaza injili arakarimo ndi kwandika nukuri reka nkubwire ibibazo urimo nibwo buhamya bwawe bwejo indirimbo mbere yuko nyisora nari maranye imyaka ibiri nzunga arabizi imyaka ibiri ntarayisura nari ntegereje ubuhamya kugira ngo mbwire abantu ibyo nabonye haleluya uri inyuma y'ijambo ryawe kugeza risohoye nakomejwe n'isezerano wavuganye nanje ndi mu butayu uri inyuma y'ijambo ryawe kugeza risohoye nakomejwe n'isezerano wavuganye nanje ndi mu butayu bana sifi haleluya turasubiramo tuvuga ngo tumbira Yesu Petero umunsi agendera hejuru y'amazi Yesu yagendeye hejuru y'amazi Petero arambwira ngo naje ndashaka kuyagenda Yesu aramubwira ngo undebe naje ndareba amazi ndebe uranga Petero aratera intambwe ya mbere ya kabiri none akura amaso kuri Yesu atumbira inyanja yakuye amaso kuri Yesu areba inyanja niyo ndirimbo ya Ngomezi izivuga ngo rambu rukuboko kwawe ka Petro uvuga uti mwami ndarengewe nuka geraho wibwira uti Imana niki kumwe nawe babu rukuboko kwawe kwa Petro uvuga uti mwami ndarengewe rimwe na rimwe Imana igisa nkaho itakiri kumwe n'ubwoko bwayo basabanya ko bana batizera we bagatera umusaya w'umugongo witinya yewe mwana w'umuntu Imana n'igitererana bayo itagiye bigeze ku mukristo we bimutera gukomeza urugendo haleluya nuko Petero zamugendekeye nawe ukure amaso nta gihe kitagira iherezo nta joro ridaca ahari ubwo bwaba bwije muri wowe witegure ko buca wa munsi wawe wategereje dore ukugezeho kugira ngo uhabwe isezerano wasezeranijwe tukabwira imana yawe ubunini bw'ikibazo ahubwo bwira ikibazo ubunini bw'imana yawe izagufasha tumira Yesu niwe gisubizo cy'ibibazo wibaza
kubuzima bwawe tumbira tumbira Yesu niwe gisubizo cy'ibibazo wibaza kubuzima bwawe tumbira Yesu niwe gisubizo cy'ibibazo wibaza kubuzima bwawe niyo password ntayi tumbira Yesu wenyine niwe gisubizo abaheburayo ngira ngo 12 umurongo wa kabiri haba ngo dutumbira Yesu wenyine ngo kuko ari we banze byo kwizera hari akantu kabazi kaza kavuga ngo yihanganiye umubabaro imibabaro ngo kubwa ibyishimo byamushizwe imbere ndiyo haleluya haleluya kabiri 18 yakavuga ngo kandi nkuko nayo yababajwe no kugeragezwa ibasha no gutabara abageragezwa bose indirimbo tuzaturimba muri upendo niki gitumye wiheba nk'udafite imana niki gitumye urara udasinziriye kandi imana hari ijambo yavuganye nawe ijya yivuguruza kandi nayo yababajwe no kugeragezwa ibasha no gutabara abageragezwa bose nshuti yanjye jyubwira imana utarigeze kumenya icyaha imana yamuhinduye icyaha ku bwacu turababwira Yesu bibiliya ivuga ngo iyaduhaye umwana wayo izamuduhana n'ibindi byose twifuza niwakira Yesu nibyo ukeneye uzobibona byose bindi bisanzwe niko bibiliya ivuga muri Matayo ngo tubanze dushake ubwami bw'imana no gukiranuka kwayo ibindi byose tuzabihabwa imana ibahe umugisha njye ndumuvuga butumwa w'indirimbo no kuvuga reggae yasankubitiramo nacishamo nimuva ndimo kuvuga sibyo wawa Alex dukunda kumwita mukongomani cyane agira agasirino ka mukongomani keza cyane Yesu
tarigeze kumenya icyaha Imana yamuhinduye icyaha ku gacu imutanga imutanga mu maboko y'abanyabyaha baramuhamba asohoza ibyanditswe kuri we atanga ubugingo atanga ubugingo bwe kugera ku gupfa kugira ngo aronke ubugingo bw'abezi atanga ubugingo atanga ubugingo bwe kugera ku gupfa kugira ngo aronke ubugingo bw'abezi Hashime, Hashime Yesu, oh, atu, seni bana, ahi bazwe, ahi bazwe Yesu, oh, atu, seni Amen. Amen. Hallelujah. Imana ibahe amahoro n'imigisha myinshi cyane abakomeje kubana natwe muri gahunda y'igitaramo. Imana imahoro n'imigisha myinshi cyane abatumirwa bacu umunsi wa none. Frank, Imana ikomeze kubagirira neza cyane. Dukomeze gufashwa n'ibihangano by'umwuka Imana ikomeje kubanyuzamo ku munsi wa none. Hari indirimbo mwaririmbye. Muravuga ngo ibyo unyuramo muri iyi minsi cyangwa se ngo ibibazo unyuramo none ngo nibwo buhamya bwawe bwejo se iyi ndirimbo ni hari ikivuza cyane ni ubuhamya koko buhari cyangwa ni ikintu cyaje gusa ya bwaje no buhamya gaba ari ubuhe ifitaho yavuye ifitaho yavuye ifitaho yavuye indirimbo nzungu ubushize arabizi munsi naza nyandika twari turi kumwe afite amakuru menshi urumva ijambo nari mfite gusa ni ijambo rivuga ngo ibibazo ufite none nibwo buhamya bwawe bwejo ndarigicarana numva ntirirashika neza ku buryo ngomba kuri shyira hanze ngo ndibwire abantu none igihe kimwe nari ndi mu rugo ndarwara ndababara cyane ndi mu rugo ngenyine ndarwara ndababara cyane hari nko mu masasa z'ijoro naniwa gusinzira naniwa kujya kwa muganga mbura ikintu ndi bukore hanyuma numva umutima urambwiye ngo nsome bibiliya yansoma bibiliya igitabo cy'abaroma mbera ku gice cya mbere kabiri gatatu kane gatanu gatandatu karindwi umunani icyenda nageze ku gice cya cyenda nko mu masaha icyenda gutyo umurongo wa cumi na karindwi basanga ijambo rivuga ngo ibyanditswe byera byabwiye Farawo biti ucatumye Imana ikwimika no kugira ngo ikwerekanireho imbaraga zayo mwuka aranganiza arambwira ati impamvu ibi ngibi byimitswe no kugira ngo Imana ibyerekanireho imbaraga zayo icyo kibazo kirakemuka kirarangira nibwo nese numva ko igihe cyo gusohora iyi ndirimbo kigeze ikubiyemo icyo ngicyo n'ibindi byinshi bitandukanye by'ubuzima abantu wenda bakunda gukurikira ibihangano byanjye cyangwa se indirimbo nkunda kuririmba ngira mesaje ahanini ebyiri ariko mesaje cyane ngira niyo gukomeza abantu bari mu buzima bugoye kubera ko ibigeragezo ni bimwe mu bintu bijya bituma abantu bajya kure y'Imana nigeze kubwira abantu ndababwira ngo nuzajya wibuka Imana ari uko ugeze mu bigeragezo Imana izo ziguhoza yuko igerageza kugira ngo itagutakaza ni ukuvuga ngo haba mu mashimi haba mu bibazo bano bafite umuhamagaro wo gukomeza abantu kubabwira ko hari ibyiringiro by'uko ubwo buzima urimo situasiyo urimo uzayivamo so n'undi muntu unkurikiye ibibazo amarira ubukene intambara kwiganyira ufite none ubugumba ufite none nibwo buhamya bwawe bwejo ariko nkurikije ibyo tubwiye niyo kubwira umuntu ngo hari ibyiringiro by'ejo yego hari gahunda ya leta yacu yigisha urubyiruko nkunda mu yindi mirimo iyo ntari hano nkunda gukora nkunda guhura n'abantu babaye iwawa yego
umuntu wese uvuyeyo mu kanwa ke havamo ijambo rivuga ngo ejo ni heza yego hanyuma ariko cyane bo ntago bigishwa bibiliya iriya ntago basoma abaroma ndagira ngo niba wenda watubwira nk'itandukano riri hagati yo kuvuga ngo ejo ni heza babyigishijwe na leta n'ejo ni heza ku muntu uzimana niba haba harimo itandukano cyangwa byose ari ikintu kimwe cyuzuzanye ya murakoze cyane iryo jambo ni rimwe nubundi na leta barimo kuvuga ngo ejo ni heza babikangurira abantu bose no kugira ngo bakureme mu mutima n'ibyiringiro ukwiriye gukora kugira ngo uremeje hawe heza bakanakuremamo ibyo byiringiro byo kuvuga ngo uko biri koze ejo ni heza uko byagenda koze ejo ni heza abantu bakunda gukurikira social media zanjye iminsi myinshi ni umunsi umwe cyangwa iminsi ibiri yashira iryo jambo ntari postinze nkunda kwandika ngo ejo ni heza amakotsi menshi kuri stati Instagram we ejo ni heza ejo ni heza so kuma naho nono ni ibindi bindi iyo uvuze ngo ijambo ejo ni heza akanwa kacu kararema yes akanwa kacu kararema urabirema warangiza kuzizera birashoboka cyane ni bimwe ni bimwe byombi uvuze ko ari bimwe hanyuma se none nta mwihariko waba uri ku bantu bizera imana urimo wa umushobora kutubwira niyo bishoboka ya murakoze cyane umwihariko ku bantu bizera imana no kuvuga ngo mu buryo bw'umwuka ku bantu bamenye Kristo birashoboka cyane kubirema ubiremeshije akanwa no kwizera no kubyiringira bikaba mu buryo bundi busanzwe iyo leta irimo kutubwira ngo ejo ni heza biransaba gukora ngende nkore ndeme icyo kintu iryo jambo ndireme mu buryo bufatika ariko ku bantu bazi Imana ushobora kurirema mu buryo spirituel kandi bikaba kubera kwizera Imana ni ijambo biremera mu ijambo katuka hanyuma Frank iyo nge numvishije ibihangano byawe n'abandi bantu yuko mbere yuko tubatumira hari abantu batubwira ati mwazatubwire runaka akaza hano kuri studio za Authentic ndavuga se wowe ku giti cyawe iminsi umaze muri ibintu by'umuziki haba hari ubuhamya wumvishije bw'abantu bakubwira ngo ibihangano byawe byankuye kuri iki kintu bingeza ni benshi ariko wenda ndatanga urugero kuri indirimbo ubuhamya bw'ejo kamwe gusa indirimbo ubuhamya bw'ejo iri mu rurimi rw'ikinyarwanda ariko nyuma yaho nyisohoreye mwaka ushize hari umukobwa wanyandikiye w'umunyakenya kazi nta kinyarwanda azi ukinjenzi giswahili si cyinshi ariko niwe ni kingi washe umukongomani nawe nicyo kuvuna noneho aranyandikira ampa ubuhamya bw'ukuntu byamugendekeye sinzi ikibazo yari yagize mu buzima busanzwe agiye kwiyahura noneho akaba abana n'undi mwana w'umunyarwanda abana hariya muri Kenya noneho uwo mwana w'umunyarwanda arimo akurikira indirimbo ubuhamya bw'ejo arimo kuyikurikira ararira ngo arire uwo munyakenya n'umaze bigenze gute aramusobanurira aramubwira ati iyi ndirimbo iravuga gutya na gutya na gutya na gutya na gutya irandishije nyine none wawe yari afite gahunda yo kwiyahura atamubwiye amakuru afite kwiyahura wa munyakenya aratekereza uvuze amubwira amagambo munyakenya ngo aje mu cyumba ariyumvira kumbe ibibazo mfite nibwo buhamya bwanjye bw'ejo ntiyari akijijwe cyo ni cya mbere ikindi cya kabiri kugira ngo mbigereho ntumbire Yesu niwe gisubizo cy'ibibazo nibaza ahita agenda abwira wa mugenzi wiwe ukuri aramubwira ati nari mfite gahunda yo kwiyahura nuku none iyi ndirimbo iranchallenginze bigende gute mugenzi we aramuganiriza aramufata mujyana ahantu yasengeraga baganira n'umushumba umukobwa ibyiringiro biragaruka ubu ni umuntu muzima kandi Imana yamuremeye ubuhamya n'abandi benshi bagiye batandukanye bunavugaga b'abayisilamu bagiye bakizwa bakira Yesu umwami n'umukiza n'abantu benshi batandukanye usibye n'iyo ndirimbo n'izindi tugenda dukora zitandukanye hanyuma hari irindi jambo dukunda kuvuga ngo umuntu wese ufite ukomeye cyangwa se ufite ikimukomeje ngo afite izindi mbaraga ziri inyuma zimwishe inyuma hari mu buryo bwa siyanse mu mateka baravuga ngo umugabo ukomeye afite umugore umukomeje nakubonye mbona intoki zawe nawe ni nk'iz'abandi bose ntibaze ntese ko twe tubona hari ibintu Imana irimo kubagezaho
wewe backbone izo mbaraga ziri nyuma zikwishime wowe zabari izihe zituma uyu munsi hari ubutumwe muratanga kandi nawe ubwawe ufite ubuhamya bwo hari ikintu gikomeye burimo buragenda guhindura mu buzima bw'abantu iyo backbone yabari iyi ya murakoze cyambere ni isezerano niyo yandiri mu narimbye mu kanya iba ngo imana ibinyumi y'ijambo ryayo kugeza irisubije icyambere ni isezerano ry'imana ica kabiri imbaraga zindi inyuma n'umwuka wera w'imana n'ibihe byo gusenga imana no kwambaza imana imbaraga zindi inyuma n'imbaraga z'imana irimo guherekeza ijambo yavuze nta zindi mbaraga nazo zindi zidasanzwe no kuba mu bihe byo gusabana n'imana asigaye imana igakora ibyayo amen ati tube mu isezerano tube mu bihe byo gusenga imana no gutindana n'imana izo nizo mbaraga zimukomeje nawe ahari nizo mbaraga zagukomeza utarabigerageza hera uyu munsi utangira usenge usoma ijambo ry'Imana yatubwiye ko ngo yigeze gusoma ijambo ry'Imana ageza ku gice cy'icyenda cy'igitabo cy'Abaroma hari abaririmbyi benshi hari n'abantu benshi ba mu nzu y'Imana batagira umwanya wo gusoma ijambo ry'Imana ariko nizo mbaraga zacu iyo byiringiro byacu niho gukomera kwacu niho gutera imbere kwacu bagere rero gukomeza kutugezaho ibihangano by'umwuka byinshi bibarimo ariko mbere yuko babitugezaho ndakwibutsa ko ari gahunda y'igitaramo bwira undi mugenzi wawe bwira inshuti yawe ibyiza tubona mu gihe turi mu gitaramo kugira ngo nawe akomeze anezeregwe imana reka batugezeho ibihangano by'umwuka yes Bask. Uzamurwe usingize ziringiri bidakoze isoni Uzamurwe usingize ziringiro bidakoze isoni Uzamurwe usingize weyo Diringiro, vida così sono usamurwe, usingize. Diringiro, vida così sono io. Usamurwe, usingize. Diringiro, vida così sono usamurwe, usingize. Vida così soni Samurwa Usamurwe Usingizwe Diringiro Vida così soni Ame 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 Twahinduwe kuba abandi n'abatambyi ubwami bwawe turakome deni dutsindwa Ngoma, turakome, yeni dutsindwa, turi n'ibikoma ngoma. Ame ame, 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 ame ame. Ame, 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 ame,
ame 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 ijwi ryanje ryatakiye kure gira ubwoba ko nawe ubasha kunyumva ijwi ryanje we ryatakiye kure gira ubwoba we ko nawe ubasha kunyumva maze yesu anyumva vuba mu muntu urangururiye ku mpinga y'umusozi aranabara maze yesu anyumva vuba mu muntu urangururiye ku mpinga y'umusozi kandi aratabara maze yesu anyumva vuba ku muntu urangururiye ku mpinga y'umusozi aratabara niyaba munsi y'urutare dukomeye cyangwa mu mihanda ibinyabiziga n'abagenzi urusaku rwinshi bizikana ibasha kutwibuka urusaku rwinshi bizikana ibasha kutwibuka wibuke bari ikimayo ataka cyane urusaku rwinshi ati mwana wa Dawidi yesu aramwumva aramuhumura abasha kumubona aramuhumura abasha kumubona nkundira ijambo rivuga ngo ijwi ryanje ryatakiye kure mu kabande ibibazo iyo wibuke bari itimayo ataka cyane mu rusaku rwinshi ati mwana wa Dawidi yesu aramwumva aramuhumura abasha kubona yesu aramwumva aramuhumura abasha kubona yesu aramwumva aramuhumura abasha kubona yesu aramuhumura abasha kubona wibuke wibuke bari itimayo ataka cyane mu rusaku rwinshi ati mwana wa Dawidi yesu aramwumva aramuhumura abasha kubona yesu aramwumva aramuhumura abasha kubona urusaku rwinshi rwinshi rw'ibisikana bwaho hatagaragara urusaku rw'imodoka mu rusaku rw'indwara mu rusaku rw'intambara mu rusaku mu maserikire y'ibintu yesu aramwumva aramuhumura aramuhumura abasha kumubona abasha kumubona hallelujah ariko yesu wumve mu rusaku rwinshi ko muri Nyabugogo tekereza muri Nyabugogo ngo yesu agukozeho muri Nyabugogo wahindukira ugasanga muri rwa rusaku akavuga ukamwumva ukumva iryo jwi ukaba nk'uryumva tuzamureye yesu ibiganza hallelujah amini yesu Mungu simuzalimu ili ajute wala si mwanadamu ili aseme uongo wala si mwanadamu ili aseme uongo amini amini ni mwenye haki hakika hakika atatimiza amini ni mwenye haki hakika hakika atatimiza hallelujah ugatugeze mu giswari turara hano moko si yesu ni mema amini kwake ni metaraji mambo yote nimempa maisha yangu ayatawale na kwake mimi nimetulia ninangoja atakalolitenda najua Bwana aniandalia mengi ya kunifurahisha Bwana Yesu nitakutukuza kwa kuwa
maisha ni mwangu umenifanya mimi mnyenyekevu napate mimi najisikia huru na tena napumuzika najua najua Bwana Kavango, nina ngoja atakaloli tenda ahunga ni kunijeka tegereje Imana izavuga kuri jewe none wakandi kavango najua Bwana aniandalia mambo mengi ya kuifurahisha mine mi anavuga ngo imigambi y'Imana ni myiza kuri twe n'ukuru humurutekane imiga fata karavie niba hari Imana yavuze kuzima bwawe agarara kumusozi nukurizo nishiza ifa kuwariyo yarifuze ihora iyo kwizerwa bishobora kwivuguruza nukurizo Pilarite l'ambre dell'arie Naona bingu zimefunguka Ba Yesu yukono wakume Akinitazama kwa upole Kwa macho yenye huruma Yachukua kitamba Atanifuta machozi Akisema pole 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 Yesu kani kubatia Kuzomea karibu ufufuzike utekane mu mutima ugende utuze niba warize gira amahoro ibigeragezo n'intambara ufite Imana irakuza Rabur kuwa kwawe mami mana yacu Ijaremye Iurambuye Ikiganza chawe Uhaza Ijaremye Murakoze Hallelujah Tukoza gutindana Imana Ikiganza chawe Ihaza Ibyaremye byose ngo mbere yuko Imana ikurema yabanje kuremera Eden uriya mbere yuko Imana irema umuntu ku munsi wa gatandatu yabanje gutunganya ibyo akenera byose uhereye ku munsi wa mbere ku wa kabiri kugeza imuremeye ibimukwiriye byose hanyuma ibona kumushyira mu isi Imana ikomeze guha amahoro n'imigisha abagaragu bayo ikomeje gutuma basabana n'imitima yabumvika inyarwanda bose ndetse twamenye ko hari n'abantu batumva urimo ikinyarwanda ariko imbaraga z'umwuka zibasha gusanga bakumva Imana kandi bagahindurwa n'Imana wowe ufunguye televiziyo yawe aya masaha ndakwibutsa ko iyi gahunda ari igitaramo kuri Authentic TV ushobora kugisanga buri munsi wa gatandatu uhereye saa 11 z'umugoroba ugera saa 12 n'igice cyongera kandi kunyuraho buri wa gatatu uhereye saa 9 ugera saa 10 n'igice hari ijambo ryanditse mu gitabo cya Matayo ibice 5 umurongo wa 20 riva ngo gukiranuka kwanyu ni kutaruta uko abanditsi n'uko abafarisayo uri dushobora kwinjira mu bwami bwo mu ijuru tugiye kuganira n'umutumirwa w'umunsi wa none hejuru y'iryo jambo gukiranuka
ese gukiranuka birashoboka ese gukiranuka niki hari gihe Yesu Kristo yigeze kuvuga ngo tubabera kuko data ari we ubona duhamagaye nawe ari uwera iri jambo abantu benshi baryumva bitandukanye cyangwa se bakaritekereza bitandukanye ariko ryanditse muri Bibiliya burya hari icyo byashaka kutubwira ubwo turi kumwe rero nabantu basizwe n'Imana reka badusobanure ijambo gukiranuka niki Frank gukiranuka niki gukiranuka gukiranuka mu ijambo rimwe ryoroshye cyane kumva gukiranuka no kubaha Imana cyangwa se gukiranuka no kumvira Imana yes gukiranuka no kubaha Imana cyangwa se kumvira Imana cyo njye jambo vuga ngo gukiranuka nyine gukiranuka ni nko kuzuza inshingano cyangwa se kubahiriza isezerano cyangwa se kubaha Imana kumvira Imana gukiranuka Imana ni ukumvira Imana kubaha Imana nubwo buryo nabisobanura gukiranuka Imana no kumvira Imana eh ni ukumvira Imana ni ukubaha Imana ukumvira Imana isezerano wasezeranye uko ryuzuza niryo jambo ryoroshye ryahita ryumvikana cyane ni ukumvira Imana kumvira Imana gute tuyumvira gusa mu kuvuga ngo turayumviye murakoze cyane nico naringiye kuvuga ndifashisha umurongo wo muri Bibiliya cyo bitwaye rwose dusoma Abaroma 12 umurongo wa mbere n'uwa kabiri ubwo bibuze kunyorohera kubisobanura neza Abaroma 12 umurongo wa mbere n'uwa kabiri none no kuvuga ngo nari mvuze ngo gukiranuka n'ukumvira Imana cyangwa se n'ukubaha Imana dusoma iki gitabo twumva icyo kibivugaho nuko bene data ndabinginga kubwa imbabazi z'Imana ngo mutange imibiri yanyu ibi bitambo bizima byera bishimwa n'Imana ariko kuyikorera kwanyu gukwiriye kuyikorera kwanyu gukwiriye ijambo umurongo wa kabiri kandi nimwishushanye nabiki gihe ahubwo muhinduke rwose mugize imitima mishya kugira ngo mumenye neza iby'Imana ishaka ari byo byiza bishimwe kandi bitunganye rwose amen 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 bekansome no mu baheburayo nsome no mu baheburayo ariho aronsoreza barabasha kuza kuzumva wenda kuzumva neza nuko natwe abaheburayo 12 murongo wa mbere naho nuko natwe ubwo tugoswe n'igicucu cy'abahamya bangana batyo twiyambura ibituremerera byose n'icyaha kibasha kutwizingira ho vuba dusiganirwaho dutegekwa twihanganye dutumbira Yesu wenyine ari we banze ryo kwizera kandi ari we gusohoza rwose yihanganiye umusaraba kubw'ibyishimo zamushizwe imbere ntiyita ku isoni zawo yicara iburyo bw'intebe y'Imana gukiranuka no kumvira Imana no kwiyambura ibingibi bavuze mu baheburayo mu baroma bavuze ngo ndabinyinga kubwa imbabazi z'Imana ngo mutange imibiri yanyu ibi bitambo bizima byera bishimwa n'Imana ngo niko kuyikorera kwanyu gukwiriye gukorera Imana gukwiriye ni ukubukiranutse kubukiranutse no kumvira Imana no guhinduka no guhinduka ubundi hari ijambo rimwe njya nkunda kuvuga iyo ndi gusoma iki cyanditswe cyo mu Baroma nkunda kuvuga ngo abantu benshi twarahindukiye ariko ntitwahindutse twarahindukiye ariko ntitwahindutse iyo umuntu amaze guhindukira yakirese umwami n'umukiza abahinduye identity iyo umaze guhindura identity imyitwarire yawe imikorere yawe imivugire yawe imibereho yawe igomba guhinduka igasana rya jambo wavuze ngo tugire wa mutima wari muri Kristo Yesu iyo ufite uri wa mutima wari muri Kristo Yesu ubukiranuka Imana murakoze mutubwiye amagambo menshi ari mu bwenge bw'Imana butari ubwenge bw'umuntu n'uriya murongo mukoresheje n'ama illustration mugiye mukoresha mugaragaje ko gukiranuka bifite part ebyiri mbyumvishije neza bifite part yo kuba mu muntu ubwe abanza gukiranuka hanyuma akanatanga n'igitambo cy'umubiri yego bivuze ngo bivana mu magambo bikaba no mu bikorwa yego niba numva ikinyarwanda neza ndumva ijambo gukiranuka no gukora ikintu gikiranutse ya no gukora ikintu gikiranutse eh rubango bive mu magambo bive mu bikorwa
hanyuma se ko abantu birwa batubwira ngo dufite intege nke mu mibiri ngo turabanyantege nke birashoboka ko umuntu yakiranuka imana tugende kuri standard cyangwa se urugero imana yifuza ko umuntu agera birashoboka ko twari kirandukira ya birashoboka cyane kuko ari abayikirandukiye kandi bari abantu batwe bambaye umubiri turafite ingero muri bibiliya ba Daniyeli kandi Daniyeli ngo yaragambiriye mu mutima we ngo kutaziyandurisha ikintu icyo cyo cyose cy'ubwami nkundi ijambo rikomeye cyane bamaze kumuta mu rwobo rw'intare ngo umwami yaraje ngo aje kumureba ngo aramubwira ngo se Daniyeli mugaragu w'Imana ngo Imana yawe yaba yakurindiye ahantu avuga ijambo rikomeye aravuga ngo Imana yo mu ijuru ngo nta rubanza nyifiteho nawe mwami nta kibazo dufitanye yakiranukiye umwami akiranukira n'Imana yobu ngo yazaga agenda akishira ku munzani abonye ibibazo bibaye intambara zibaye ngo akishira ku munzani ngo arebe niba nta hantu yaba ngo agasanga umunzani uracameze neza n'abana biwe yazaga batambira ibitambo ni ukuvuga ngo gukiranuka birashoboka kubera ko hari abandi babishoboye ndakubwira ijambo rikomeye evangelist Uduma yigeze kutubwira yaravuze ngo gukiranuka birashoboka kubera ko tubishobozwa n'uwabidutumye haleluya gukiranuka birashoboka kuko tubishobozwa na Yesu Kristo amen icyambirizere Yesu umwami n'umukiza ubeho ubuzima bw'abamwizeye kuko byose biranditse mu Bagalatiya biranditse imbuto z'umwuka n'imbuto za kamere ikibabaje abantu nidukunda gusoma kandi byose biranditse muri bibiliya ujye ufata bibiliya ugende uyu ni wa munzani wacu ugende usome sikwavuga ngo imbuto z'abamenye imana ntibyishimo ni ukugira neza ni urukundo niki wipima urebe ko ari byo so gukiranuka birashoboka kuko tubishobozwa n'uwadutumye hano ku isi n'uwo dusabwa gukiranukira ni nawe ubidushoboza hanyuma umuntu yamaze gukiranuka muri ibi bintu muri uru rugendo turimo kujya mu ijuru mu bwami bw'Imana afatwa gute ameza ate bimufitiye uwe mumaro fite uwe mumaro gukiranuka birimo umumaro mwinshi cyane gukiranukira Imana bibiliya niba nibuka neza iravuga ngo umukiranutsi wanje ngo azobeshwaho no kwizera banasifuye sana ngo nasubire inyuma umutima wanjye ntuzamwishimira ni ukuvuga ngo niba ukiranukira Imana urishimiwe imbere y'Imana ni ukuvuga ngo umukiranutsi mu ijuru ni umuntu udasanzwe ni umuntu ubasha kuvugana n'Imana ni umuntu ubayeho ubuzima busabana nta kintu kiryoshye muri iyi si nko kubaho ubuzima busabana n'Imana nko kuba udafite umutima ugucira urubanza banasifuye sana kuba udafite umutima ugucira urubanza hanyuma se tukite kuri ako kantu niki twabwira abantu bari mu murimo w'Imana tubona ingeri zose hari abamwe bakunda kuvuga ngo abapasiteri benda kuba baririmbye ariko njye mbona ingeri zose mu kuri guhari tubona abakristo bitwara abakristo basanzwe tukabona abaririmbyi tukabona n'abashumba bagiye bagwa mu bintu bitandukanye ku buryo tubashakamo icyo kintu cyo gukiranuka tukaba twakibura hakaba ndetse n'abandi baba barirwa none ariko cya kintu ugasanga gakomeza kwisubira ni iki kibura kuva ngo iryo jambo barigereho ya murakoze cyane bakunda kuvuga na bibiliya bivuga mu isi turwana n'isi tukarwana na satani tukarwana no mu nzu uyu mibiri twambaye nawo ni ikindi kigeragezo kitoroshe na satani nawo ni ikindi kigeragezo kitoroshe ariko icyo nababwira ni ukongera ubusabane bwacu n'Imana ukongera ibihe byo gusenga ukongera n'ibihe byo gusoma ijambo ry'Imana impamvu usanga abantu benshi dusubira inyuma ni uko hari ibyo tuba twaratakaje ikintu ushaka kubabwira ni iki njye uyu Frank mubona ndamutse ntariye mu gitondo sinjye saa sita sinjye nimugoroba uyu mubiri wanje w'inyuma wongira ikibazo rero umwuka ubuzima bw'umwuka nabwo niko bumeze bukenera kugaburirwa impamvu rimwe na rimwe tugwa impamvu rimwe na rimwe duhura n'ibibazo ni ukubera ko umubiri wacu umuntu wacu w'umwuka ashonje arashonje nicyo ngiye kuvuga umuntu wacu w'umwuka arashonje yamara gusonza satani agufatirana muri za ntege nkeya z'umwuka muri za mbaraga nkeya z'umwuka akaba ariho agenda yinjiriza ibintu bimwe na bimwe kugaburira umwuka no gusoma ijambo ry'Imana
ikindi cya kabiri ni ukongera ibihe byo gusenga usabana n'Imana. Umwuka nahaga umuntu w'imbere, umuntu w'imbere wawe nabyibwa akagira imbaraga, niwe uzukontrola umuntu w'inyuma. Uyu muntu w'inyuma aza kontrolwa n'umuntu w'imbere. Iyo umuntu w'imbere yahaza, iyo umuntu w'imbere rero afite imbaraga ngeye, aza kontrolwa n'uyu mubiri w'inyuma. Niyo mpamvu usanga rimwe na rimwe twaguye muzaha. Icyo nababwira kandi kuba warakoze icyaha ntibituma ugenda ngo ugende we bureke. Aracezesha amaraso, niko muri ibyo mu gitabo yavuze, aracezesha amaraso. Ugaruke uvuge uko wamubabaje, uce bugufi usaba Imana imbabazi. Bibiliya iravuga ngo abahitira izina ryanjye nibaca bugufi bakanyambaza, nzabumva ndi mu ijuru mbakize. Rero tugaruke dusome ijambo ry'Imana, tube mu bihe byo gusenga. Ikindi uhindure inshuti. Ndankunda kubibona mu rubyiruko bagenzi banjye, ni ukuvuga ngo hari igihe ugendera mu kigare kitari cyiza, uko ugenda ubana nabo bakagenda baguhindura. Niba uri umukristo, Bibiliya iravuga ngo ntimukicarane n'abakobanyi. Yereka dufashe urugendo tukavuga ngo tugiye ahantu kubwiriza ubutumwa bwiza, tugiye kugira gute? Ariko musome ijambo ry'Imana, mwongere ibihe by'ubusabane n'Imana, ibindi byose Imana izajya idushoboza. Arakoze cyane Frank, atubwiye ko guhinduka cyangwa se gukiranuka birashoboka. Ikibazo ngo nuko umuntu wacu abashonje, tumugaburire ishiki. Rero dutindane n'Imana. Erega ngo iyo utindanye n'Imana Satani arahunga. Iyo utinze ahantu umucyo uri, hari urugero rworoshye, niyo iyo twakije itara mu rugo ari nijoro, iyo gusuka imara kwatsa itara, urumuri rukagaragara, umucyo uhita wuzura iyo nzu yose, umwijima ugahunga. Buri ikibazo cyane gituma hari ibintu bitwizingaho cyane, nuko turi mu gihe cyinshi dutinda umwanya munini mu mwijima wo kwemerera ngo umucyo w'Imana ariyo jambo ry'Imana mutumurikire kandi tuyoborwe nawe. Reka turirimbire indirimbo imwe gusa nk'amasegonda 30 hanyuma dusoze. Yes, murakoze cyane. Tufatanye indirimbo dushime Imana twese. Dufite amashimwe mu mitima kubw'imirimo iteka ko dufite amashimwe mu mitima kubw'imirimo iteka ko kuba tugejeje aya magingo, ntacyo twatanze ntacyo twakoze. N'ubuntu bugeretse ku bundi twagiriwe n'Uwiteka Imana. N'ubuntu bugeretse ku bundi twagiriwe n'Uwiteka Imana. Warinze imiryango yacu Mana, ntacyo twakuranye n'Uremyi. Nubwo intambara zabaye nyinshi, wakomeje kutubera Imana. Torero nyawe twarakubonye, abana bawe turakubona. Bene data mufashe dushime, turangurure n'amajwi arenga. Twe kwibagirwa aho yadukuye, duhore tuyicubahiro. Kandi isengesho rya buri munsi, dusabe kugumana n'Imana. Kandi isengesho rya buri munsi, dusabe kugumana n'Imana. Niwe
iwe niwe ukwiye amashimwe niwe wabikoze amen niwe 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 wenyine ukwiriye amashimwe turashima imana yabanye natwe ku mugoroba w'umunsi wa none turashimira abatumirwa bacu Frank na bagenzi be imana ibahe amahoro n'imigisha turashimira equipe technique yose yabanye natwe uhereye ku bantu men behind the camera abantu bari kuhanga bw'ibyuma technique zose turabashimiye imana ikomeze kubagira neza turagushimiye nawe uduteze amatwi udukurikiye no kuri television abantu bari mu Rwanda n'abari hanze y'u Rwanda mukomeje kudukurika kandi mutwereka ko turi kumwe iteka ryose imana ikomeze kubagirira neza ubutaha rero tuzakomeza kubana namwe gahunda y'igitaramo ni gahunda ihoraho igihe cyose tukiri hano mu gihugu cy'u Rwanda igihe cyose tukiri gusabana n'umwuka wera w'Imana ntituzahwema gutaramira imana amahoro y'Imana abane namwe amen.